Gasoma impyisi guca amabingo, ubwo ni ubuyobozi. Kabangata niyo mpyisi mu mufuka, nimugera mu ishyamba iguca iyo misigati ngo ni amaguru. Kuva ryari umuntu ari kongorera umuntu warangiza ukavuga ngo ari gusoma? Gasomana niho kuyasugira asimbuka asingira icumu rigutere mu nda wa nkozi y'ibibi. Kuva ryari ujya kongorera umuntu mukajya guhuza iminwa? Gasitara ugiye gusomana na Sibomana kwitaza avuga ngo mbiswa we, maze ubanze umunwa hasi dore ko wakunaniye. Ubu ninde yakubwiye ngo wivange mu bitakureba? Kareba iwanyu hashya wowe karebane na fiyanse wawe ari kunya mu rutoki, maze aho kabera agashinzi bagakora ku matwi kagatanyura amaguru. Nk'ubwo muri gukora iki mwavuye aho ngaho tukitangirira inama? Ko n'undi kwadukura twese se ntabwo ubona ko hano hari mudugudu? Ujya mudugudu aho ngaho se? Ariko abantu bakuru nsigaye nanga ukuntu mwitwara nk'abana. Ntabwo muzi ko mudugudu ari papa wanjye Gakuba. Yo Gakuba inda mu mavide, Gakuba yabaye umuyobozi mbahe, no kuyobora urugo rwe byaramunaniye ngo none yabaye umuyobozi w'umudugudu. Ariko mwinshi inzu y'umugore irambaza iki? Nigeze nza kubaza se uko bubaka urugo? Kagoramira ibirenge ku gikomazi wa nukubanza inzu usuragure nk'agasamunyiga dore kusa nawe. Gase n'ingurube mu isoko ry'abisilamu, kagaseka abandi katabanje kwireba. Wabanje ukareba urwo rusura rwawe rusa nk'urw'inkende yashaje. Aro sheri, ajya sinakwemerera kukwereka ingagi. Fata akamoto kakugeza hano hari kubera inama ndakishyura, kuko mbonye ingagi si inzobe. Mubwire aze yitwaje umugano kuko ingagi zigira amahane, kuko naza nta kintu ayizaniye ishobora no kumuhitana. Kazi wakashinze. Umva njye na nabarambe muhite mujya kwicarana mwese dutangire inama. Umva njye ntabwo najya kwicarana n'abantu bahoze bantu, ahubwo njye ndigendera. Ntawe ufite ikihe kibazo? Njya kwicarira. Ngo genda twitangire inama wakagore. Muri kaba kari mu bice akantu kananutse kuri ubundi. Wazanaga iyo mihungu hano yibaza. Toka twitangire inama rata. Ese byanyabyo kuba niwe wabaye umuyobozi wacu, reka ntabwo yatuyobora. Umva muceceke mwanshinze imwe n'abagabo barimo hano. Ntabwo watuyobora. Sinkeneye umuntu unzamuraho ijwi. Urumva ko ngiye namuyobora. Ahagurutswe utubuno tw'abagenda. Yego papa ntibagende. Ntabwo turi kumvikana. Itora ni uburenganzira bw'abaturage ariko. Ni uburenganzira bw'abaturage se wowe waranoye wakikora iki? Ntabwo wagenda. Haguruka ugende niba udashaka ko mubonera. Ubundi wewe wabaye umuyobozi nkana. Ngo iki? Reba wigize umusilamu. Ejo bundi nakubonye hari haruguru wagiye gusenga mu badive. Yamaze. None reba ibintu wambaye. Nawe uri kugira kubera arizo. Mwana wa bihorere. Itegeko rirabahana. Turi kumvikana. Yego. Ingegera y'umugabo itari bwumve ko ngende buyobora aha ngaha. Ihaguruka ugende. Arabica, arabica, papa arabica. Twumvikane. Hari igihe ingegera yongera kuvuga ngo ngiye ngo ntabwo nayiyobora. Ndahita nyimena kandi nivuye inyuma. Nuko kuvuga ngo yanyobora kare. Gahongera uvugisha ubwo bugambo ngo ntabwo nakuyobora. Ugere bivuge. Watuyobora rwose muyobozi. Noneho hari undi waburana? Okay, noneho ngubu twatangira inama. Umuntu atabakosoye ntabwo mwakumva. Umuyobozi wanyu muba mugomba kumwubaha. Tugiye gutangira rero inama. Murabizi rero inama ikintu ishingiye, murakizi? Yego. Ni ibibazo by'iki? By'ababyeyi. Ni ibibazo by'ababyeyi n'ibibazo by'abaturage. Ni iby'ibiryo. Iby'ibiryo. Ceceka aho ngaho. Twagiye rero. Ikibazo cya mbere turagihera hirya. Wowe Gahanga, ndeba hano turebane. Ndakureba. Ntugire isoni kandi. Ejo bundi ibintu wakoze biriya bintu byari bigize kandi. Ikindi intungane muri karitsiye baranzi nk'umuntu. Intungane ujya mu bagore. Intungane ujya mu bagore b'abandi. Njyewe. Wowe? Njye ndi pasiteri. Pasiteri wa hehe? Wabashije Rusatsi. Rusatsi. Ngo mumbwira ngo ni pasiteri. Nanjye ndi umushumba wenda mwumva. Uri umushumba wese mwanjye jya mufatanyije ahubwo uburaya. Mufatanyije uburaye muri uyu mudugudu. Kandi ibyo bintu ntabwo twihaye. Ceceka aho ngaho wowe. Ceceka. Ibyo bintu ntabwo tubishaka muri uyu mudugudu. Tujye tugaruka kuri ino nshinzi nayo yari iri kunuka nkaho yagira ngo yagiye gutorezwa ibitutsi hariya za ntuzi. Hariya ngo kavuye ikuzimu. Uratukana urabona ibyo bintu byakugeza hehe? Genda tukana kangahe? Ubundi se bagutukaga wowe ucecetse. Nuko nagiraga ngo njye niheshe icyubahiro. Ntabwo wamenyesheje nakubonye. Ahubwo ntuwongeye kumenyera nabwo ntongera nka. Akicinze ubu nako njye nayikubita noneho ingumi. Ntabwo ukubita ingumi. Umva. Zibaho ngaho. Tugarutse kuri cya kintu ndazi gukubita inyuma. Zibaho ngaho wakagoryi. Kontorora amagambo uri gukoresha mu bibuga kuri umuyobozi. Umuyobozi agomba kugira iki gukangata. Gukangata sibyo ni ikiwundi cya papa cyakikwizaniye. Umva gabanya amagambo wanshinze. Na nyoko yaragiye. Reka ngaruke kuri kiriya kigabo cyambaye ibirinete wagira ngo ni ikijura wowe. Njye ntabwo njye ndi umujura, njye uzi ukuntu. Ntabwo uri umujura ariko nawe ujya mu bagore. Njye nubatse urugo, njye mfite umugore n'umwana, uri kuvuga ngo ngende mu bagore. Umugore n'umwana, so umwana wamukuye he? Namubyaranye n'umugore wawe. Umugore ugira uwe mugore? Njye mfite umugore wawe. Umugore utaje hano mu nama n'uwahiri. Umugore se ni ngombwa ngo akurikire umugabo mu nama? Ni indaya aho wagiye. Umugore we turabizi. Niba afite umugore mu nzu. Umva muceceka mugabanye ubugambo. Ceceka ubugambo, ninjye ubayoboye, ninjye ufite ijambo. Haragira ingegera yongera guterera hejuru. Aratamwica none. Ntabwo mwabonye ibintu byambayeho, ntabwo mwabibonye ibintu byambayeho. We Rusatsi ceceka. Umva, njye haragira akantu kongera kuzamura ijambo na rimwe ndahita nkakubita. Tugaruke kuri ya nshinzi ngo ni Debora. We Debora, haguruka tukurebe. Ikibazo cyawe ntabwo nakirirwa nyivuga, wowe kivugire bacyumve. Iki utangiye guhakana se? So waje uhagarara urubyiruko aha ngaha mu nama? Aho kugira ngo ubere abandi bana intangarugero, akaguru kugenda ukakajugunya mu birere. Twese nakajugunya. Kariya gahungu mwe muri kumwe ni akahe? Akahe? Kariya gahungu mwe muri kumwe hahandi? Hehe. Hariya mu kigunda. Ngenda kubeshye. Urambeshye. Nze nkukubite. Urambeshye. Nze nkukubite. Muyobona mubonanye na Filipo. Filipo ibintu bitavuze umuntu umwe ntabwo aba mucecekaho mwese. Mwanguze umwe mwacecetse. Birura muceceke ndi kuvugisha nawe wanshinze tuza uvuge make. Reka mbaze mwubwire mukobwa, buriya ukamanika ukongera ugahindura gutya nta soni uba ufite n'imyaka ufite kuntu uri umwana. Ntabwo dushaka inda hano mu mudugudu wacu zitateganyije. Uri kumbeshya wese urimo urabivuga, ntabwo ari wowe wamfatiranye turi mu rugo. Umva wa gahungu, icara hasi, cisha amashyi, cisha amashyi. Gabanya wa gahungu yagasa nk'abagore. Undi kari mubi. Niba waragaritse umwana w'abandi mu gihuru watuje ukemera icyaha. Ngo icara. Nibyo njye nigeze ryamana nawe. Rimwe se kabiri. Ziba wanshize ngo ni Nadine. Nyabingi ziba ngaho tu. Icara hariya. Turi kugira ngo dukemure ibibazo tubinonosere neza. Sinshaka amateka aha ngaha. Njye naje kugira ngo tuganire ku bibazo bihari by'ababyeyi, tuganire n'ibibazo by'iki by'abaturage. Komeza ubundi twagiye tugiye kugera ku nshinzi mbi, wagira ngo we ni Nyabingi, wagira ngo barayiroze. Agiye kutumarira abagabo, agiye kutumarira abasore mu mudugudu, ndakeka kandi nawe ari kwiyumva. Umudugudu kiriya gihuru ariko nabwo kizakemwe kivanwe. Kiriya gihuru tuzakivana, ariko reka tubanze tujye kuri iryo gini rigikoresha. Niko sha we Keziya we, haguruka bakurebe. Kumbe n'uyu Nyabingi nzima. Wumva muceceke. Ikibazo cyawe nakirwa nyivuga. Si utumariye abagabo, si utumariye abasore mu mudugudu. Wamfatanye nanjye. Nagufatanye nanjye. None bariya abasore bahariya hepfo bishinzaho ibiki? Abasore? Hari umusore uransanga mpagararanye nawe. Ndagusanga uhagararanye nawe? Iyo duhurira hariya nawe bari kukamanika wa mungane w'iriya nshinzi. Cyangwa nuko yaje kunguruzanya igihumbi abandi bazanye icumi bazanye igihumbi. Muceceke. Mwacecetse. Umva rero we Keziya, njye naguhaye igihumbi kugira ngo banze ngutesitinge ko nyamara wigurira. Ntabwo njye nayo cyo kukugura nayo cyo gutesitinga. Kubikora. Mwambabare tugakemura ibibazo ngaho uri kuvuga umwana wawe akumva. Wowe muceceka aho ngaho, ubundi muri kureba kino gikobwa gisa nk'igini, gisa nk'idayimoni, gisa nk'ikintu cyahaze ubuzi. Iyo ugiye kumugura ibyo wabyitayeho. Nabyitaye se nyine ngiye kumugura ko nayo ije kureba ko yigurisha. Udakomeza kuvuga gutyo nakumena. Aho mwaka kagure karambaze. Biriya urinkubise ko nahita mwemeza wanciye. Wangira iki se wakaba? Nakugira iki reka nshaka mundi ndeka kubita iki man? Ndeka kubita. Nawe nuko bakugize. Yego mudugu, burya si urw'umwe.